Aha, aha. Yeah, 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 nimuberwe bakobwa, nimuberwe bakobwa, nimukeshe igitaramo, muhimbaza ababarora. Yeah, nimuberwe bakobwa, nabakunze nkibabona, nabakumbura mbafite, mbarata ijoro n'umunsi. Yeah, nimuberwe bakobwa. Mpama rubangukana bigurwa rutigimbwa ndi ubukombe si ndi ingimbi, ngo bantera igihumbi abanje kubisonga imbere, ntinakwica ntakurashe, ndakegera nkagira icuro ry'ingabo mu byano kariyamira, abasigaye inyuma bati uyu musore ni igikaka, bati mumuharire kuduhabya, maze nanjye ndabahabya. Ahubwo rero, ahubwo rero. Mwabeso nimwisuhure, mwisuke igira isoko, yewe mwese musa n'iwanyu. Yeah, nimuberwe bakobwa, nitugera ku gicumbi we n'igicaniro cy'urukundo, yewe muzaze tugweragwere. Nimuberwe bakobwa, nguyu w'Imana yahaye ubutware, Nguyu w'Imana yahaye ubumazi, ijya kumurema yari yaraye murota, ijya kumurema yamutatse mutanaga, ijya kumurema yamutanazi nasa. Nguw'Imana yahaye ubumanzi, ijya kumurema yari yaraye murota, ijya kumurema yamutatse mutanaga, ijya kumurema yamutanazi nasa. Yaraziko inzozi nziza, ngo umubyeyi nyina wamuhetse, yaraziko inzozi nziza, ngo umuraza wahorana iteka, yaraziko ijoro n'umunsi, ingabo n'Imana yabahaye. Ijya kumurema yari yaraye murota, ijya kumurema yamutatse mutanaga, ijya kumurema yamutanazi naza. Mama rubanguza ntambara rwa mpabuka, icumu ryanjye ntirigugira aho ruremye, iryo nararyibambuye ndi igikaka, bantereje umubisha ntinda kwica ntakurashe, uwo mukubitira hejuru amaguru adakora hasi, abasigaye basigiza umubyeyi wibarutse rubangukana bigwi, bati nabanze, bati nabanze Nsengimana wa Ruberandinda, bati nabanze Ruberandinda rwa Rwatambuga, maze rubangukana ibigwi yizihirwe, ahubwo, ahubwo nimuberwe. Nzajya nshimira Imana yamuduhaye twese uko tungana, yamutanze twitangiye itama, turamureba akadupfisha, turamuhuma tugashisha tumba. Nzajya mfukama nshimira Imana. Ngujya kumurema yari yaraye murota, ijya kumurema. Yamutanazi mutanaga Ijyakumurema Yamutanazi noza Uwimana yahaye ubumanzi. Nguyu w'Imana yahaye ubutore, y'uw'Imana yahaye ubumanzi, yemwe ijya kumurema yari yarayimurota, ijya kumurema, ijya kumurema, yamutatse mutanaga, ijya kumurema, yamutanazi noza. Mama wampaye inka. Guhoganya nguhinge nyawe. Igikorwa nguhenda ishenge, igikorwa ngushyire igorora we, maze wigire hino, wigire hino, Mwitumire hewe mama urawatashe yahange igikorwa nyamwinge. Yenge igikorwa nguhenda ishenge, igikorwa ngushyire igorora we, maze wigire hino, wigire hino, Mwitumire mama urawatashe yako umubyeyi warose abantu we. Umubyeyi wabahebuje niyo amaze atagira icyusa we, nawe yigira hino, yigira hino, yiyumvire we mama uramutashe impene igikorwa nyamwingi. Igikobwa nguhenda ise ni igikobwa ngushyira igorora we, maze wigire hino, wigire hino, mwitumire we mama uramutashe mama. Yehe ku musore warose abandi we. Umugabo ni rwagitinywa ihene igikaka cy'icyusa cyishiwe, nawe yigira hino, yigira hino, yiyumvire we mama uramutashe yemwe igikorwa nyamwingi. Rw'igikobwa nguhenda maze nk'igikobwa ngushyira igorora we, maze wigire hino, wigire hino, mwitumire we mama uramutashe yehe ku bakobwa b'inkurikirane we n'abatasi batari imbabazi ntikarigirwa n'akayitesi we. Wigire hino, wigire hino, biyumvire we mama uramutashe. Aha ahubwo rero uwo ni Rubangukana bigwi baririmba mu nkere y'abahizi. Ahubwo Urugo nurukeye mwana wanyu urumbe wigiraho ntukajye uremba mu rwituro. Rukiniro. Mukobwa ukunda akaga mwana wanyu urumve kwigiraho Yarushinze yarenza n'umukobwa imbere. Abasore b'ibyanga mwana wanyu urumve kwigiraho Abatikoza kondo nyuterere iyo. Mama rwambuza ntambara rwa mpabuka igicumu ntirigongera aho ruremye, ureke ndyibambure ndi igikaka, burya rugunda nduru rirambera, burya ndanakandagira isigati igita umwanzi unkurikiye agakuka umutima akagira ngo agiye kurigita. Abo twabyirukanye bakunze kuvuga ko intambwe zanjye ari iz'ubukaka, ubu bukorere mubona narabubyirukanye, ntabwo rero nigize ubu, ahubwo rero Akebutse ndende icyo kibibi cyamubimbuye mu buranga Iteka murangiza mu gituza kikamutembera mu mukono, noneho yingamye n'ikombe n'ikibatsi cy'imbaho mu gihumbi, n'igicu umbe nituve n'igicaniro cy'urukundo Yerugo koza nunakangukire ngo rwepfo Ruka rwitegereza rugatwika nk'umuririmbo ugasura ihembe, nk'umuririmbo ugasura uhimbi, mw'ijoro rikimuhogo kimura atuwanyira anyurane akamu mwanya wo kumuhimba inamure yarawugihumura nk'umuhuza ukira nimugiyeho Naramubonye abona amahemba narosatangera akaririmbo isonga rihogoza ndatuza inkomeza kumva uwo muhogo atumva unzi uko nakarangamiye ibyo byiza nsumba wese hemugwa mu byano isanzari ejoro ry'umwezi inanjye mpimbira uwo mwato niko kumwitunga umwanya kuruta nsubiye mwitamarebera nsubiye mwitamarebera ikanatemba maribori inumuta akurutanisha n'ubutijima bw'urukundo n'uruke nyerero rw'inkindi nk'ubundi nyesha zo mu Yenuru imiro rw'abanga nihutse agashu nguteze inganire amakombe n'umukanire utamwi n'uteze inganire amakombe n'umukanire utamwi n'uteze inganire amakombe n'umukanire utamwi. Sinakwanze ntibikabe sinakwanze ntibikabe n'umuhundo tosinga. Ntubirote iwayi wanjye ntibikabe no mu ndoto sinkabirote iwayi wanjye ntibikabe. Humura, humura, amahoro yanjye. Uko bukeye niko bwira, nsigaye nibaza icyo wampaye gituma ngukunda nk'urudasanzwe. Shenge sinakwanze mama, sinakwanze ino muhundo sinkabirote iwe iwanjye ntibikabe No mu ndoto sinabirote iwe iwanjye ntibikabe ngo ibitotsi biba bigenga ceceka ngo ndebe amaherezo y'ibyo bintu, n'umutima ukanga ugatera cyane unyibutsa urukundo irwanjye nawe mama. Sinakwanze mama, Sinakwanze. Yakunyeretse ndayitaba. Yemwe kakuma urugingo rwawe. Mwana gukwiza umubiri wose kuko nagukunze nk'uhuru udasanzwe. Mama. Sinakwanze bamwe, sinakwanze no mu ndoto sinkabirote iwe iwanjye ntibikabe no mu ndoto sinkabirote iwe iwanjye ntibikabe. Yakunyeretse. Ndayitabaje nikakumahura ubugingo rwayo. Ngumumuriza uri hose. Nakubona mba narapfuye shenge. Sinakwanze mama, sinakwanze no mu ndoto sinkabirote iho iwanjye ntibikabe. Ngo dore Imana ikora ibyo ishaka, nzayubahira urwo yampaye, nzarugukwiza umubiri wose kuko nagukunze. Iyo mana cyane bambe. Iyo. Sinakwanze shenge. Iyo mana cyane. Aha, ahubwo rero Nyaruguru y'Abarinda n'Abarindangwe, ubwo banyumvise ngeze hagati y'Agatobwe n'Akavuguto, umubisha baturamusanga ikibeho utariko nukomeza imbere uramukubitira hejuru muri iyo misozi yo hirya inyuma. Ahubwo ubwo nanjye nizihirwa ndatanya, nanjye ngira nti aho nzacacera n'umubisha ndaza kumukubitira hejuru, bati rubambukana bigwa, bati ubundi warekeye aho. Ahubwo rero Nyaruguru, Nyaruguru, Nyaruguru we. Nyaruguru, Nyaruguru, Nyaruguru we. Nyaruguru we. Nyaruguru we. Ngo umwanzi uza kwanga. Nkarakagwisha, Arakagwisha inyuma y'ishyamba. Barakarya ibamba ridakanuye, ejo mu gitondo. Rizamugemura. Yeriza mugemure ntakayongero. Nyaruguru we. Ubwo nacakiranye n'umubisha ku munini, batumukubitire hejuru n'ubundi yari ageze i Mata, bati mushangeyo nayo musakirane. Uwo nawe twakubitaniyeyo, mwuriza imisozi yaho mukubitira hejuru, bati nimumureke numurinda n'umurindangwe, ntirubangukana bigwi yizihirwe. Ahubwo Cana itara, cana itara, cana itara ryake, cana itara, cana itara, cana itara ryake, Nyaruguru we, Nyaruguru nziza. Iminsi iranze kwimbanye myinshi nk'umutwaro cyangwa n'unyakire, ngibyo nkutekerezaho ni byinshi, ngariko kandi ni mu gihe. Muhoza wanjye wandutiye benshi, mwiza we uri umuziranenge, uwo mu mata bateze neza, mbega shenge urahura koma. Urya munsi utangirira amatage nk'uwabaza babanaga, wibagize yabaye myiza, niko byose bisimburana. Muhoza wanjye wandutiye mwiza we uri umuziranenge, uwo mu mata bateze neza, mbega shenge urahura koma. Igihe nzaba ndi kumwe nawe, Ahubwo rero. n'umunezero mwinshi cyane, umpe ikiganza cyawe nguhe icyanjye, ntitwibagirwe uyu mubabaro. Muhoza wanjye wandutiye Mwiza we uri umuziranenge, uwo mu mata bateze neza, mbega shenge urahura urakoma. Ihanagura iyo marira we, nzaguhoza tubonanye, isimbi ryanyu bane n'Imana, ibwiza buzira ubuhongano. Muhoza wanjye wandutiye Mwiza we uri umuziranenge, uwo mu mata bateze neza, mbega shenge urahura koma, mbega shenge urahura koma, mbega shenge urahura koma. Ngwino mama, ngwino shenge, naho ndahereye nguha amazi, kandi iziwanyu zikamwa zose, amarwa yuzuye intango, kandi n'ubuki busesa imihinga. Ngwino kibondo nkujyane iwanyu, niyo ababyeyi bahoza abana, uwanga guhora bakabahambira nkababaheka, nujyayo bazaguha amata, baguha imengero usomeze inshyushyu, n'umutobe uzakumara inyota, kandi n'impungure zihoza abana. Uriye mwana urira, uriye ngo nguhoze, ndifuza ko waza iwanyu, mu mata bateze agatemba, ko biganza bigahamariza, intare ya Nyambi inogeye. Ibereye amaso intare nyamwe inogeye amaso. Ngwino umenye umuravumba n'igicucu, n'igiti cy'umuvumo, ndetse imbere n'inkongoro niho bibana. Isekuru ni umuvure, ingata akamaro k'umuvumo, uranguza n'ibyo bega ko bikina, ntusange rushegera ari sogokuru. Bazirakera basindikize amazina y'amakumba, Igukamirwe. Nugerayo bazaguha amata, baguha imenge usomeze inshyushyu, n'umutobe uzakumara inyota, kandi n'impungure zihoza abana. Ngurira, ngurira, ngurira ngogoze, ndifuza ko waza iwanyu. Mu mata wateza agatemba, ko biganza bigaramariza, intare ya Nyambi inogeye amaso, intare ya Nyambi inogeye amaso. Aya Nyambo, aya Nyambi inogeye amaso. Aha uwo ni Rubangukanabigwi baririmba mu nkere y'abahizi, akaba umusangiza w'amagambo, akaba umutahira byami, ariko nataramana na Sarumuriza abageni nkizihirwa cyane. Ahubwo reka mbabwire ngo ari kuri bene gakondo niko ye ese waba ugira uti waba warabuze abasaza beza cyane bo gusaba no gusabwa umugeni, waba warabuze itorero, waba warabuze band ngo nkuzanire ambiance band baguteramire bakwizihire, niko ye ese ahubwo waba warabuze ba bahungu bazi kugira gutya bagakobera amayogi, maze ukumva umurindi uva mu mirundi yabo? Reka guhamagarira itorero, reka guhamagarira abakameramani, reka nkuzanire sonorisation, maze ubundi dutarame agati gaturika, akandi gashibuke, akandi kamere. Uwo ni Rubangukanabigwi baririmba uti iki ahubwo. Ntiwumva? Imarama, imarama, nyirabihogo, nyirabihogo byiza ndahogoje Imana. Imarama yemwe abakobwa mukiri batoya, mujye mugendera ku nomero, uwo izagwaho nzafata ubu. Imarama, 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 nyirabihogo, nyirabihogo byiza byahuje Imana. Imaramba ihariye inyamasake, ihari ibishyimbo by'ibikara, ihari n'ibihindi by'ibihogo bikora umuhunyu n'amamesa, umugore wabihiye ntiyubaka urwe. N'umugabo wabiriye ntatereta nk'abandi. Imaramba, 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 nyirabihogo, nyirabihogo byiza byahogoje Imana. Imaramba, imaramba, nyirabihogo, nyirabihogo byiza byahogoje Imana. Imaramba igituma ndirihimba mari nyiragatemba, data wabyaye yagiye imahanga, mama wabyaye yigiriye iwabo, murumuna wanjye yabaye ikigo, iri ni inkoramariya zaherekezwa nande. Imaramba, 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 nyirabihogo, nyirabihogo byiza byahogoje Imana. Imaramba, nyirabihogo, nyirabihogo byiza byahogoje Imana. Imaramba ikanyagera idongiye. Yoya mama we. Kugubaruka nta kumwera. Ndagukunda. Ni mamo niko nagukunze rwinshi. Yoya mama we. Kuko wandutiye bose. Ndagukunda ni mamo, yeah. Niko nagukunze kera. Yoya mama we. Tukiri bato twembi. Ndagukunda ni mamo. Tukiri bato twembi. Yoya mama we. Tugitubanga n'utwondo. Ndagukunda ni mamo, yeah. Ndagukunda cyane, ndagukunda disi we, ndagukunda ni mamo. Ndagukunda, ndagukunda cyane. Yeah, ndagukunda disi we, ndagukunda ni mamo, wanagukunze rwinshi, kuko wandutiye rwose. Ndagukunda ni mamo. Nakumereye imwemwe. Yoya mama we. Hagati y'igituza. Ndagukunda ni mamo. Nakumereye imbugu yuhu. Yoya mama we. Ngo hepfo y'uyu mukondo. Ndagukunda ni mamo. Yeah. Zikora kore musumbe. Yoya mama we. Ntihapfutse na rumwe. Ndagukunda ni mamo. Ndagukunda, ndagukunda cyane, ndagukunda disi we, ndagukunda ni mamo. Yes, murakoze cyane kubana na MC Rubangukanabigwi, ndetse kandi mbibutsa ko twari turi kumwe nande? Niyo nshuti Sara, akaba umuriza abageni cyane. Niba wishimye, ukomeze ukore like, subscribe, share ndetse na comment. Mwakoze cyane kubana natwe.